Karume kwe, animateur, Tagurabye, animateur, Karume kwe, animateur, Tagurabye. Injira. Mwaramutse, nyakubahwa muyobozi. Mwaramutse. Bite ko uje mu gihe cy'amasomo? Muri classe yacu dufite ikibazo. Abana b'abakobwa bose ntibashaka kwiga, ngo bararwaye. Barwaye ugize nka? Njyewe nabonye bamwe ngo bafite umuriro, abandi bacitse imbaraga. Naketse yuko wenda yaba ari corona virusi, niyo mpamvu nanjye nje kugutabaza mu maguru mashya, turebe icyakorwa hakiri kare. Ushatse kumbwira ko uyu munsi utangiye classe, abanyeshuri bose bahise barwara corona? Cyashoboka, kuko corona urabizi ntabwo igitinza. Mwese uwo munyeshuri ameze ati? Ntabwo nyine yacitse imbaraga, afite umuriro, arwaye umutwe. Cyangwa se yabaye hasi hejuru? Ntabwo mbizi, kuko ibyo ni muganga. Iyo ndwara ikunda gutera abantu hasi hejuru. Ngize ngo icyo. Ufite nimero z'ababyeyi babo? Amazina ya yase yitwa Nduwamungu Jean Marie. Nduwamungu Jean Marie? Eh. Umwana se yarwaye hasi hejuru, Munyarwanda? Akunda kumwita kapiteni nyine, niryo zina rye azwiho hanze. Ndabona mubonye, Nduwamungu Jean Marie. Eh. Okay, kanze muhamagare mwumve. Ariko ivumbi ririmo hano waribonye rwose. None se ubu urabona tubigenze gute, ko ntagomba kujyayo cyangwa cyane nta cyaha? Zana amazi mbe hano mu muhanda, noneho tugende n'imigabo amazi kugira ngo ivumbi riveho. Meka wawe. No, no, no. Se busi kuremerewe kibiki mana. Animateur, Karume, animateur, Karume kwe. East Africa mu iterambere. Ninde maso haba? Uretse uyu ni umucuko cyangwa ushaka kumutangiza? Ariko nta mvuga ukuntu ivumbi riri ryageze hano. Rambika hasi cyohe. Rambika hasi. Ubwo ubugabo bw'ibyisi busuzugura cyangwa uri kubona ukabonamo n'igihe ninde maso haba? Umva, simvuga ari byinshi namwe. Kwanza mwambare agapfukamunwa wese. Mwambare agapfukamunwa kandi muhane rero. Alo byarabona. Muhane rero. Siko nta masoni mugira. Ndashaka umukobwa wanjye ugira ngo. Okay, mu gihe cyavutse rero. Nahise n'ibirara. Abanyeshuri barimo biga. Uri kumva? Tujye kwatonda umwana wahinze umuriro, ahinda umushyitsi, aratitira, aracengurwa, icyuya kiramurenga. Urumva? Tubona ibintu birahindutse. Ashobora kuba yarwaye hasi hejuru. Ngize ngo icyo. Yarwaye hasi hejuru. Tumaze kuvuga no kwa muganga, mwihute muza kwa muganga. Mwabyumvise? Nawe uri aho ngaho. Ndababwirwa ageze kwa muganga, yarwaye hasi hejuru. Sinakwereka kwa muganga. Mwihute. Ntabwo umuhanda bw'iki gihe reka urwangize. Nababwira ngo mwihute mujye kwa muganga, yarwaye hasi hejuru. Bamubwire ibyo kuva mu hasi hejuru bose, ushakisha ukuntu bigiye, kuko bose atakwicisha. Ngize ngo icyo. Arakwicisha. Twanyuze muri byinshi none. Yesu. Ntabwo dukangwa n'imiti. Kanigende, umwana rwose ntabwo hasi hejuru. Sanje mujye. Arakwica, arakwica, mujye. Arakwica, arakwica. Mwana wabaye iki ko mwabigize ukuri? Wabaye iki? Bambwiye ngo arwaye hasi hejuru. Yesu. Banesha umutwe ndetse twapfuye. Mbwira abantu. Ararwaye. Arwaye iki? Ararwaye kuko ntameze neza. Ntabwo umeze neza ngo ubwe muganga wawe, umwana wanjye yabaye. Oya, muri ko turebe ikibazo afite, reka turebe ikibazo afite. None se ikibazo afite ntabwo ushobora kukireba utiriwe ujya gupima? Ndetse barabyibaye kurusha ubwenge. Tukareba ikindi. Okay, ngaho ngaho. Se itonde, itonde. Okay, nta kibazo, ngaho ntugire ngo rwose umwana tumupime neza. Turebe ikibazo. Sawa. Urumva umeze ute? Ndumva mbabara umutwe, twaba mfite n'isesemi. Ufite umuriro? Nta muriro ufite. Uraruka? Yego. Yesu we! Bitewe n'ibimenyetso mbonye, nsanze utwite. Ngize ngo icyo. Nsanze utwite. Turabigenza gute? Nabahishe. Ntabwo twabibahisha, barambaza icyo basanze Papa yanyica. Yesu we! Ihangane. Oya, ntubivuge. Tubigenze gute? Ubihishe. Aya ntabwo twabibahisha, wowe turabibabwira barabyakira. Ndetse n'ubusanzwe ikibazo gifite amatsiko. Mubyeyi, dusanze umwana wanyu afite ikibazo atwite. Ngaratwite. Ko ndeba bigutunguye? Ntabwo wabona umwana mwiza arasama kuko ntabwo ufite imyaka ingana. Oya, niko byagenze, ahubwo ugomba kwihanganira ibyabaye, mukamwitaho, mukamurinda amagambo mabi. Tukamwitaho. Indyo nziza yuzuye. Indyo nziza. None mubyeyi, Gusa ukora umwicanyi ngo mugaburire neza amaboko yabyaye ati umugabo we yagombye kugaburirwa n'umugabo we. Uyu ni umubyeyi, ibintu byabaye byihangana, none byagenda bite? Umva, ahubwo bakandi kuko nahita nanayikuramo. Yesu we! Niba wikunda, wikunda umeze gute, byibeshye nsange mwacuze igikoma mu mwana yakinyweye. Uyu mugomba kujya mugihaha. Do tugende. Se bari abantu igihe bagendeye bakagenda bose muri uru rugo, ibi bintu nakoze bisa bizangwa amahoro ra ko bagendeye icyarimwe? Ariko reka mbere bafata bag yanjye nitegure. Nari nibagiye akantu kamwe. Kumbe mabuja twa tuntu yadusize hano. Aha, reka nishire ku cyangwe yagegege, ndabamwika kabisa, ubundi nimanukire kamwereke sha. Mabuja yakora yisiga turuturu, nanjye agiye kugenda ntwika ntwika. Si ubundi bakoresha ikihera nk'iki? Okay. Buriya se habanza ikihe? Reka nitere kino. No. Aha, kino se harya bagikoresha gute? Yesu! Ni gutya ra. It is okay. Aha, noneho reka mbike neza mabuja atamvuna. Nari nibagiwe di, nabonye babigenza gutya. Okay, umuti urabaye, reka mbibike neza. Noneho n'icyo motere mbike igikapu cyawe, ndagenda ntwika tu. Kabitsimbe. Ah, ndagenda ntwika. Ariko uzi n'ibintu uriya muhamba w'umukozi wihaye abana banjye batera amata. Mbese bose bigenze gute? Bigenze gute? Mbese icyo gito kanzanira. Yesu! Dufite. Oh guys, nizere ko mwanyuzwe n'ibikorwa byacu. Niba wanyuzwe n'ibikorwa byacu, ni ikintu kimwe usabwa gusa, ni ugukora subscribe on Byimana Just Comedy, ugakora na share ku nshuti zawe kugira ngo uzisangize ibintu bishimishije muri mu comedy yacu. Bityo tuzakomeza tubaha imizigo myinshi cyane kandi ku gihe. Turabakunda mwese.